Sadubi, Sadubi, bambaye ubusa bose Imana. Yemwe, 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 yemwe. Ndebere, ndebere, umukobwa arirukanka. Ibi ni ibiki kagira Imana ngo kuko Sadu ngandeba, ndebe, ndebe, mwanje, ndebe ibintu ukoze uri ku gasozi koko, ndebe wambaye ubusa. Ngiye guhamagara muganga ndebe uko byifashe kugira ngo tutaza kurambirana, dukore icyatuzinduye, ko ni urugendo rurerure twakoze tuva i Kigali tugera hano. Ariko biri kose akazi ni kazi, utamu wa kazi ni pesa. Tugiye kugerageza turebe uko, yego, turebe ko yaza ku gihe cyo yadufasha kano kanya. Sinzi niba bari bumfate cyangwa wenda bafite akazi kenshi cyane, ariko tugerageza uko tubashije kose tubashe kuba twabasha kuba twamuvugisha, ibintu bigende neza cyane. Yego, mwana wanjye. Mwiriwe neza? Yego, mwiriwe mwana wanjye. Ni ukuvuga ngo rero twa tumajije kugera handi wari waturangiye, ahantu hari ibitare, hafi y'ahantu hari ibintu bimeze nk'imbingo, niba ntibeshye neza ni ibisheke hari. Ntabwo wari uri mu kazi hari? Wageze mwana wanjye. Wari uri mu kazi? Nari ndi mu kazi, ariko nta kibazo. Twahageze rero, nkagira ngo uturangire, wenda nkomeze masha. Yego. Manuka gatoya, manuka gatoya niba wahageze. Manuke gatoya. Ibisheke. Ahantu munsi y'ahantu hari akazu k'ibyatsi kariho imifuka. Mwana wanjye, mwana wanjye, ariko tebuka, dore umuti nabahaye ugiye kurangira. Umuti wawe waduhaye ugiye kurangira. Nabazize mwana wawe, watinze mwana wanjye. Nawe kandi sha wa mwana uzakoraho. So kanirukanka rero, ndi kubona n'ubundi twahageze. Mwana wanjye, tebuka sha. Murakoze cyane. Muganga yaturangiye ni hano muri mu bisheke, niho batubwiye ko ariho ari. Ni ukuvuga ngo ahantu ari bahamuzirikiye, ari kumwe n'undi mukobwa, kandi ngo bose bambaye ubusa. Nyamuneka, ibi bintu nubwo yahoze ni ubwa mbere ibintu bibaye, sinzi ikibazo cyamuteye, aho uko biri kose ngiye kugenda njyeyo ndebe uko byifashe. Twagiye nuko byifashe. Amajwi ntabwo kwihanganira ko amajwi ntabwo aza kugenda neza, kuko amajwi ari kugenda nakoresheje telefone, kamera yazimye, mikoro ndayifite mu ntoki. Ariko uko biri kose tuzaza kugerageza tubagezeho gatanu ku kandi kugira ngo turebe se ibintu muganga yatubwiye ko nibyo. Ni ukuvuga ngo kano kanya ni amayobera matagatifu pe, ntabwo nagiye. Bambwiye ko ngo bose ngo bambaye ubusa. Niyo kimenyetso yampaye cya nyuma na nyuma, ko bamaze igihe kirekire baramubuze. Tubwira turebe uko byifashe rero. Ntabwo byoroshye, ariko tugerageza turebe uko. Nikubuza mbuyemo ndagasubiza ndabonye ndi kubareba, ndi kubareba ngende wewe ushaka. Wai, Sadu, Sadubi, Sadu, bambaye ubusa bose Imana. Yemwe, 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 yemwe. Sadu, wabaye iki mwana? Tukagenda mwana. Sadu, ibi ni ibiki ko wakoze? Kama ndebere, ndebere, umukobwa arirukanka. Ibi ni ibiki ukagira Imana? Ukagira Imana ngo kuko Sadu ngandeba, ndebe, ndebe, mwanje, ndebe ibintu ukoze uri ku gasozi koko, ndebe wambaye ubusa mwana. Sadu, iki ni igisaba zina ry'Imana, ntakubeshye. Sadu, ubu ko umugore wawe aravuga ngo iki bintu kuko ukagira Imana, ngandeba ni ukuko Imana wambaye ubusa, wambaye ubusa koko. Kama mwihangane, ndabigaragaza, ariko aranciye, aciye, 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 ntabwo acika uko biri kose. Sadu, iyo mana yanjye ndamubuza none aciye hese? Kama wamubonye, akweretse ko wamubonye neza, mana y'isi n'ijuru. None umukobwa yambaye ubusa nawe. Uyu ni ibiki ukagira Imana mwe? Njyewe ari heza ahubwo ndaza kumukura hehe? Ancikiye hese ukagira Imana mwe? Mana hese nijoro. Ibintu innocent, innocent kuko ibintu iyi nkuru ndaza kuyimugezaho mu buhe buryo koko? Niki kintu ndi buvuge koko ku buryo Innocent aza kucyumva? Ubu nihe nkuru ndi bukatangarize kuko Innocent? Mukagira Imana, muraza kunyihanganira, inkuru ndayisohora uko iri, munyihanganire pe. Ntabwo ari kugira ngo ngaragaze ubusa bw'abantu, ariko nyamuneka ntabwo ibi byashoboka. Njyewe ko icyo nshaka gukora icyo ari cyo cyose ngomba kubanza nkamugaragaza akagaragara, kuko Innocent yarantumye ngo mushakishe. Kumushakisha rero, aho musanze ntabwo nakubona kumwirukanka inyuma yambaye ubusa, nta hantu mbasanze nta myenda ihari, habe n'umwenda n'umwe. Nsubireyo ndebe. Bari bisasiye ikote, bari bisasiye ikote, singiri bari bisasiye ikote ryonyine. Imyenda sinzi niba bayishyize hehe, ntumbaze, sinamenya ngo babishyize hehe. Undi ahise yirukanka acamo hano, abandi undi umukobwa baba bari kumwe yambutsemo hano. Cameraman, ndagira ngo bereke kino kiziba bambutse hano. Reba, reba, ahise yambukamo hano, arazamuka arirukanka. Nkurikiranye Sadunda nawe wacikiye, ntumbimbaze. Hano ni ahantu hahinze ibintu by'ibisheke. Ibisheke n'ubu byampataguye, mfite ibisebe. Sinzi niba murandeho. Reba inkweto yanjye ukuntu isa, do zamundebera izina ry'Imana pe. Ibi ntabwo bisobanutse pe, ariko biri kose tuzamenya ibi bintu ni iki kibyihishe inyuma, ni iki kibyihishe inyuma. Ukagira Imana mwe, ibi bintu cyane biraguye. Mana y'isi n'ijuru, mwabantu munyihangane, iyi video iraza kujya hanze pe. Ntabwo nabihisha, sinavuga gutya na gutya ngo mbireke. Iyi video iraza kujya hanze kugira ngo Yesu we, Mana we, ese ibi bintu ni ukubera iki byabaye koko? Njye sinari nzi ko biza kuba bimeze gutya, ariko biri kose cyokora Imana ikomeze kubarinda. Cawe.